Salama. Wowe uri kundeba, ni wowe mbwira. Ubundi ngewe uranzi se? Njye nitwa Mupenzi Isayi, nitwa Toros, nitwa Albatros, abenshi banyita perezida wa koperative. Ariko reka nkubwire rero, kubita urwenya rero musaza. Ejo bundi rero mperutse kugenda. Urumva musaza, iki gihe nari mvuye mu rugo, none ngeze mu kibuga mu gihe ndi gukina, imbwa iraje kwiruka. Igeze mu kibuga biranyereye, iragwa, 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 iragwa. Abakinnyi bose tuba tugiye kugama, karahava do. Tumaze kugama rero, iba irahise. Iya kabiri iragwa, irahita. Iya gatatu irahita. Iya kane banayihagaritse, bati: "Hagarara, ntabwo ibyo bintu bibaho." Nyihagaritse, bati: "Kugera i Kigali nangahe?" Bati: "Ni amafaranga 3000." Aho ngaho narindi rero nahise ninjira, ibi iratugurukanye. Nuko abaturage bari muri stade bategereje, babona indege iraje iragwa. Urumva iragwa, baracurira bose, baracurira. Ubwo nanjye nari ndi aho ngaho rero. Bamaze gucurira, Perezida wa Repubulika tubona arasohotse. Ageze hanze, abantu bose turahate: "Rwose Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ni karibu rwose, tuguture ibibazo byacu nk'uyu munsi w'ubusabane." Nta kuntu bisa, kuko urebye nta kuntu byari bisa, kuko uwo mwana yari afite anniversaire nziza iryoshye cyane. Ubwo icyo gihe twaragiye dukora icyo bita fête. Ni ukuvuga ngo twarayifese, wumve nyine ni ugukora fête. Dukora fête, ewa turayikora, iragenda iraryoha. Uburyo yari isamo, nawe uyirebye wavuga ati: "Kabisa aba bana bazi gukora cake, bararenze kabisa." Ubwo se nubyumva, twaragiye, ikindi twakoze nta kindi uretse kuyirya. Mu gihe turi kuyirya, animateur baraje ati: "Ariko sha, ibyo bintu muri gukora muzi yuko byemewe? Umva mbasange mu kigo, nta munyeshuri nshaka hano muri iyi kabari." Urumva ibyo bintu ntabwo mbyemera na gato. Icyo ngusaba ni ikintu kimwe: ushobora gukora like, then ugakora icyo bita subscribe.